Samu we ugiye kuba fitinga wapfuye. Nyuma ahubwo njye. Wamurambuye reka. Gukinga so uri gukina wari wagerwaho. Kandi mvuyeho. Yesu, ntukanzumirwe wa cyana we, uzi ko ufashe byakunuka. Ii, rahira. Arongeye. Gaze direba, abantu bameze nk'abaganga abandi ba corona virusi. Uriya nawe wopa ngo ni boss, uriya nawe boss wanjye mwari muri aha, ariko dore uyu nguyu arimo gufata ngo ibimenyetso ngo by'umuntu ngo wapfuye. Ninde wapfuye ni? N'umuntu yapfuye. Ese ko mutangiye gukandagira ibintu ushaka? Urambwira ntangire kuri recording. Dore uyu muntu. Noneho umva se, hano mushireho. Uyu nani imbwa yamurya kuko yipfishije. Umva nani, umva nyine ukuntu bimeze hano, mugiye gushyiraho sound. Kakagira gutya. Iya, ako ngako gutyo, ako ngako. Mani muzatuma corona igaruka mu Rwanda. Noneho image camera afite. Ubwo gutyo nabwo umuntu avuga ngo Uzi ko upfuye mwana. Urumva nyine bitewe n'uwo uri kuvuga, we nicyo kintu ari gukora. Mu gihe bari kuvuga ibintu ukwiye guhita ushaka. Opa, murakoresha umusozi. Nawe uri bupfe. Kandi pira. Ishobora nziza iba ikora iri kuvuga. Uyu mugabo ko yarakayira imeze bite, ko yarakaye? Jewe. Dore abakozi ba RIB. Umva se, sa nk'imanura ukubiteho gake turebe. Ntabwo yakije. Ngo yitwa Godoro. Yatse nyine. Mani, uzi ko na kamera itarimo kukubona. Nyegera mani, nibwo ndi bugaragare. Ariko uzi ko ari byo, iyo umuntu w'inzobe yegeranye n'umuntu w'igikara ahita agaragara. Abonye n'ibiri. Burya ariko nibyo, ni n'amategeko ya kamera, iyo umuntu w'inzobe yegeranye n'umuntu bariya bantu ni bande? Reba n'ibiri gukora. Katuzuminga turebera. Bayakije, wowe kubitaho turebe. Rekera turebe, rekera turebe, ongera. Ni bahindi. No gufata behind the scene, nzajya mbageza kuri set, siko nabasezeranije. Yo, meze bite ariko? Ntabwo wamwibanzeho cyane. Yakameye. Njye nakwibanzeho. Wanyibanzeho cyane. Nkambwira mwari murahari. Iwe. Iki? Ariko do wowe wikwihisha, umeze neza. Fabrice, uwo nguwo ko atambaye ingofero? Uyu nguyu yitwa Sanda. Sando Opa, niko namwanditse muri telefone, Sando Opa. Uyu nguyu rero ukuntu namwanditseho, niyo namwanditseho Opa Brenda Opa. Yes bossman, yeah. Beze bite se? None se mani, wewe warabuze bya danger koko. Ewa sha, ibintu biba byagoranye, gusa naje wese. Ariko se umwana waje nkagusuhuza. Umeze ute? Uriya muntu w'umuzungu, dore ngo uriya hakurya mu zuba. None se umva mana akosere. Mu jisho, dore afite kamera y'igikinisho, ariko we waranambeshye. Wizi. Wizi umuganga arampamagara saa. Umukobwa twavuganye ngo ndajya kumusura, arangije arambeshya. Ariko naruka amahoro, nsura mu biti. Ko nta musore ujya usura. Mvaho. Nta musore uragusura, ariko wowe urabasura. Ndasura inka. Ntabwo ujya usura abasore? Mvaho wimbuza ibyo bikamera. Ese ubundi reka ndebe ibintu wahereye. Ariko se.